Natubabaje cyane bakubise n'umwana yarahetse. Na mbese nago bitagaho ngo nukahetse umwana uwo mutoni. Yuta muguriye nk'inzoga aragukubita akangisha ngo nuko ari umunyerondo. Nibyo tuzira rero. Mu gitondo cyo kuri uwa kabiri tariki 26 z'ukwa mbere 2024 nibwo ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane ku rubuga rwa X hagaragaye amashusho y'abanyerondo bo mu murenge wa Rwezamenyo barimo guhuragura umugabo n'umugore. Ibyavugaga ko byarabaye bibaye mu ijoro ryo ku itariki 22 bishyira ku itariki 26. Ibi nibyo byatumye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri twerekeza mu murenge wa Rwezamenyo aho aba bakubitirwaga. Bamwe mu babonye ibyabaye bashimangira ko ngo uyu mugabo yaragiye kwihagarika muri ruhurura abanyerondo bakamwata kubwo bakamuhuragura. Yumva niba yaranyaye mu muhanda ko atakagombye gukubitwa akagombye gushyikizwa amategeko akaba ari yo amuhana. Andi umuntu w'umubyeyi ntabwo ari ubwo kwandarika kuri yagakubitwa. Inzi afite akana gatoya k'imyaka igeze muri ibiri. Murasaba iki kugira ngo atazagira abanyerondo bongera guhohotera umuturage mu rugo? Ese ko twumva ngo ni abakozi ba leta bafite ikintu bapfuye uko umwe n'umugabo ni akaba ari undi mugabo wundi twebwe tuba twigira hano twahavuye hano kare twitahira. Kandi gushyira abantu bise umuntu utagize araza akawutana kumva ngo yakoze iki? Ese ari muri ikosa nukuza uragura agakubita basi kama hasiga ubuzima bwawe uri umuturage ugenda imana gakinze ko kwasiga ubuzima wanasiga ubuzima koko? Ese umuntu utarize nakunyuza mu nzira nziza aho kugira ngo akugire inama ahubwo aza kubita niwo mwanzuro aba yafashe ukuntu yari yakubiswe umugabo we yari ari kwihagarika hariya ari kwihagarika nicyo yazize rero kubera ko nyine nabo yari afite akantu k'agakoni baratangiye baramukubita baratangiye baramuteranira n'umugore we baramukubita yari anahetse n'umwana pe n'umwana bamuvunye akaboko. Byabaye nko hafi saa yine ikintu cyari gukorwa bari kumufata wenda bakamubwira ati ntuzongere kunyara aho ngaho ariko udapfuye kumufata ngo amukubite inkoni. Natubabaje cyane bakubise n'umwana yarahetse. Mbese ntabwo bitagaho ngo nukahetse umwana uwo mutoni. Yuta muguriye nk'inzoga aragukubita akangisha ngo nuko ari umunyerondo. Nibyo tuzira rero. Usibye ibivugwa n'aba baturage hari n'ushimangira ko nawe yakubiswe n'aba banyerondo aho avuga ko urugomo rw'aba banyerondo ari umunsi. Banyerondo barari biri kukanya umuntu ahanga ugiye gukiza amubita inkoni ugire ku muntu wanjye bawugize. Nawe wakubiswe n'abanyerondo? Byabaye ryari? Umweru gishize. Inyo cy'abanyerondo kubera ko tutajya bakubita abantu bazajya bageza ku buyobozi ariko ikibazo cyabo ni ugukubita cyane. Uko tububaha ubundi nk'umusirikare ariko bari ibintu bakora ntabwo ari byiza kuko bacunga umutekano kubera ko umutekano twakoze ni muremure kandi tumwe muri turacyana gukora iyo cy'abanyondo nabona jyewe ni ukubwira n'abaturage nta muturage wazana akantu yikoreye rero kwirukanka bakubita ntabatumye umugore utwite barakubita ugasanga nta mazi nuko barayakuramo. Ni amakuru yaje kongera gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CIP Sylvestre Twaje Amahoro ashimangira ko abanyerondo bamaze gutabwa muri yombi naho uyu mugabo n'uyu mugore bakubitwaga ndetse n'umwana wabo bakaba babajyanye kwa muganga aho babashishikarije guhita batanga ikirego byihutirwa. Nibyo ayo makuru twayamenye byabaye mu ijoro ahagana mu masaha 8:30 aho uriya muturage yaravuye ku kabari n'umudamu we hanyuma aza kwihagarika ku muhanda abanyerondo rero baramubona bamubaza impamvu ari kwihagarika ku muhanda habaho guterana amagambo ariko yari yasomye no ku nzoga nyine wumva agaragaza ubusinzi haza kubaho rero kurwana baranamukomeretsa barwanye rero haza umugore waza kuza kumutabara kuko yari ahetse umwana hanyuma nkuko byagiye byagaragariye muri iriya videwo rero abakoze iriya byaha bashyikirijwe ribu kugira ngo hatangwe ubutabera. Ni muri urwo rwego rero
abanyerondo tubakangurira gukora kinyamuga hari ubutumwa twatanga bujyanye no gukomeza kubakangurira gukora kinyamuga nubwo bahabwa amahugurwa umuntu umwe ashobora gukora ibikorwa nka biriya byagaragaye byo gusagarira umuturage akaba mukubita ndetse bakanamukomeretsa nkuko bakomerekeje uriya ibyo rero bibazwa umuntu ku giti cye ariko ntago byakwitirirwa irondo ryose ry'umwuga ko harimo n'abakora kinyamwuga tunashima kuko ruriya rwego rw'irondo hari abafasha abaturage gucunga umutekano nkuko batoranywa n'abaturage mu mudugudu ibi bibaye mu gihe mu busanzwe amafaranga ahemba abanyerondo akusanywa mu baturage bikaba biteye isoni n'agahinda kuba abahembwa n'abaturage nabo bagira uruhare mu kubahutaza BTN TV mu murenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valency Papi ikintu cyanshimishije cyane cyane ni ukuba nicaranye n'abayobozi hano batandukanye kuko akenshi na kenshi iyo uri kumwe n'abayobozi bigaragara yuko n'igihugu kiba cyateye imbere kandi ni byiza cyane yuko n'u Rwanda rwacu dukunda abaturage barwo ndetse ari nabyo byiza bigaragara muri iyi sare twese turimo hano umushyikirano witeze iki umushyikirano cyo mwitezeho nuko amagambo nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul yavuze nuko yavuze ati mwese igihugu mutuyemo ntago mugicumbitsemo mugomba kugikoreramo kandi mukihaza muri byose byiza biteza n'igihugu cyanyu imbere kandi avuga yuko ibyo mugomba gukora byose n'ubushobozi kuri mwebwe nta mpamvu yo gusubira inyuma ahubwo mugomba gukora mujya imbere mugana mu iterambere nitwa Nitegeka Gerard nkorera mu gakiriro k'akarere ka Gatsibo muri Mbabura umunsi ku munsi tuba ducura imbabura ariko none kugira ngo zijye ku isoko zibanza gupimwa ubuziranenge kugira ngo amenyekane niba zigabanya ibicanwa cyangwa zidahumanya ikirere rero muri uko kujya gupimisha imbabura biba ngombwa ko tujya mu kigo cy'igihugu gishinzwe gupima RSB mu ishami rishinzwe gupima imbabura iyo tugejeje imbabura baduha igihe kirekire bigatuma tugira ikibazo cyo kubura amasoko n'uyu mwaka habaye ikibazo cyo ko twabuze amasoko ko nta byangombwa twageze ubundi igihe baduha kandi ubwanjye nagiye gupimisha mazeyo amezi atatu amahirandevu ko nzabona imbabura igisubizo cyayo mu kwezi kwa gatanu bigatuma rero ibyo dukora bitabasha kujya ku isoko ko tutacuruza ibitujuje ubuziranenge icyashyirwamo imbaraga nke kugira nk'ibintu baba barahize bajye babishyira mu bikorwa twumvise umuhigo w'umuriro urugero ko muri 2024 bizaba ari 100% ariko iyo tureba tubona bitaragerwaho ndi kugiti cyanye n'icyo numva Mugirwa nake Odari ni umuturage utuye mu murenge wa Runda mu kagari ka Ruyenzi arimo araganiriza umunyamakuru wa BTN TV uburyo ki umugore we witwa Iragiwe nayo Ridivine ngo yavuye mu rugo ngo ahetse umwana ngo kuri ubu ngubu hakabashize igihe kigana n'iminsi 20 ngo atarongera kumuciryera yewe ngo na telefone igendanwa ngo nayiri ku murongo ikibazo mfite ni cy'umudamu nabuze yitwa Uragiwe nayo Ridivine umudamu wanjye bisezerano ubwo nagiye mu kazi ku itariki 3 umudamu usiga mu rugo aryamye na musaza we bose bari mu rugo ubwo gutaha mu masasa abageze mu rugo nasanze umudamu ntaho hari arimo baje arambwira ngo yabonye afata igikapu ashyiramo imyenda agiye kuyidodesha bishenye yagiye afite umwana w'amezi 11 asiga undi mwana w'imyaka 3 n'amezi akomeza avuga ko ariko nta kibazo yari asanzwe afitanye n'uyu mugore we bashakanye byemewe n'amategeko ahubwo agakeka ko ashobora kuba yarahuye n'ikibazo igihe cyose tubanye tumaranye imyaka igeze muri ine nta burwayi mbona afite mbona ameze neza kandi mu rugo nta makimbirane ahaba ntayo nta kurwana nta bundi burara muziho wenda ngo ni wa mugore bamwe bikigiye bananiranye icyo nkeka n'impamvu ndimo mbivuga ibi ngibi ni uko namubuze yagiye gutyo ntabwire musaza waho hagiye akamubwira ko agiye bishenya akagenda ntagaruke kandi yagiye atwaye imyenda y'umwana mikeya atwara n'imyenda ye mikeya ntagaruke
kugeza ku isaha nta muntu arahamagara ngo amubwire ngo ndahana haba muri famiye haba inshuti haba nanjye nta muntu n'umwe arabwira ahantu aherereye ubugiye nkakira ko yabafite ikibazo cyo mu mutwe nimero ye ntayo afite nta nimero yiriho nta gicamo umugiraneza waba waramubonye ngo kube yamumenyesha ngo abe yasubirana n'umuryango we icyo nifuza ni uko uwamubona aho yamubona hose yahamagara kuri nimero 0783 533 1 3 4 icyo nongeraho umuntu wamubona akamubona yewe namuhemba bishimishije umusaza w'uyu mugore nawe babanaga arimo aragaruka ku buryo kingo yaje kuva mu rugo apakiye imyenda y'umwana amubwira ko agiye kuyidodesha ahazwi nka bishenyi ngo arahita agaruka na saa tatu nyine ngiye narabyutse kandi yamaze koga yanambaye ndamubaza tugiye arambwira ngo agiye bishenyi arabanguka noneho mpita muhamagara nimero y'ikiriho ndamubwira ati waje ko papa ashanze ari kukumbaza noneho papa ashanze yongeye kumpamagara ndamubwira ati ntabwo ndahaze noneho muhamagaye telefone yanga kwifata ubwo nyine papa ashanze araza kugira ko umuntu nanjye namubuze gutyo uyu mubyeyi hakize iminsi 20 yaraburiwe irengero afitanye abana babiri n'uyu mugabo we bityo ngo yajyanye akaba ari umuto akaba yarasize undi mwana w'imyaka 3 n'igice ni inkuru ya Remi Ngabonziza mu ijwi rya Jeremy Iradukunda mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda.